ni kugisenye mu gacha bita hehe dube turi uyu nguye turi kumwana yo ni dube no umustari cyane hano kugisenye no mu twazi ubwato ndetse abenshi bana muzi mu ndirimbo ya King James kandi barya waririmbye mu ya King James gitwa ngo bashakishu eh ndabyibagiye harya aka karimbo musitangiza muri rimba bakitangukira ngo umwana ukunda nduka mutekereze ye iyo mutekereje aradwara yego we ye dubur muntu umugabo ariko sereka nkubaza uriya cyagiye King James kandi James uriya cyagiye yabahaye agakira kugira ngo muri imbere kari akaririmbo King James ni umwana mwiza yaradusuye aza kudutakira ibyacu bitatu u Rwanda yagiye mu kipe yacu iroba amasambaza ajyamo ajya kudukorera piburisite kugeza na n'ubu abanyamahanga baraza barabikunze ni ibintu byiza cyane amasambaza rero abameza atatu nyuramo muri make hari isambaza zirimo amoko menshi hari ibisa n'idarapo ry'igihugu hari n'indi ibisa umweru ubwo se ntabwo zifite amazina ra hari iyo bita Rwanda rushya hari n'iyo bita urusambaza rusanzwe uburyoha cyane ni uruhe rero uburyoha cyane navuga ko ari urusambaza rusanzwe ariko n'u Rwanda rushya ku muntu uba waraheze yaranduye sida bituma abasirikare biyongera mu mubiri reka reka da ibi buriya abantu rwose bafite icyo kibazo babashishikariza kurya Rwanda rero nabashishikariza kurya Rwanda King James rero tuzamubwira ko akakubasura se King James nk'agashya mwamu mufiti yana nuko kumushimira kuko yabakugoreye publicity azagaruke nuko uzamuha isambaza z'umweru ziriya zisanzwe aya King James tuzamuhereza Rwanda rushya kuko ni idarapo ry'igihugu dube urakoze rero.